Turabiyegereje cyane abakunzi b'Impinduka TV, nk'uko bisanzwe ni Pasiteri Nzabine Shegman. Uyu munsi rero nifuje ko nongera kugaruka tukaganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ijambo ry'Imana niryo tabaza rimurikira ibirenge byacu. Ijambo ry'Imana ritanga ubuzima. Ndakwegereje rero aho uri hatandukanye, mu byo waba urimo, ubuzima bwawe bwaba bugenda neza cyangwa se butagenda nk'uko ubitekereza cyangwa se uko ubyifuza. Ndagukomeza ngukomereje ijambo ry'Imana. Ukomere, Imana igufiteho umugambi mwiza, ntabwo igufiteho umugambi mubi na gato, kuko niwe muremyi wawe arakuzi. Ndakwiyegereje rero kugira ngo tubashe kuganira ijambo ry'Imana. Tudatinze rero reka tubashe kuganira ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Gutegeka kwa kabiri ibice 28. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagirira umugisha mu mudugudu, uzawugirira mu mirima, hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe, n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu maza. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira ndwi. Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose. Reka duhite dusoma aho ngaho kuri 15, 28, 15 n'ubundi. Aravuga aya magambo hati: ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere amategeko yayo y'uburyo bwose ngutegeka uyu munsi, iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho. Uzaba ikivume mu mudugudu, uzaba ikivume mu mirima, hazavumwa igitenga cyawe n'ikibuvugiramo, hazavumwa imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo mu butaka bwawe, no kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe. Uzavumwa mu majya no mu maza. Uwiteka azakoherereza umuvumo no guhagarikwa
umutima no kubwirwa ibyago bizaza. Iri jambo riratangaje cyane, nifuje ko turiganiraho. Abantu benshi barasoma, abasomyi ba Bibiliya, abashumba, ababwirizabutumwa, bagasoma bagasa n'abagarukiye hano kuri 28 kuva kuri 1 wenda kugeza kuri 14, ariko ntibagere kuri 15 ngo basobanure neza. Iri rero ni isezerano ry'amategeko, ni umugisha ufite kondisiyo. Ni umugisha uvuga ngo nugira umwete wo kumvira no kwitondera amategeko yose uko angana, iyi migisha yose izakuzaho mu mudugudu, mu nda yawe, mu matungo, mu byo ukora, mu isi yose. Ariko noneho kuri 15 haravuze ngo ariko nutumvira aya mategeko yose, imivumo yose izakuzaho. Hari ikibazo nagira ngo buri wese unyumva abashe kwibaza. Ese iri jambo kuri ubu ngubu twaryapurika uku ryanditse, uku turisoma, byakunda? Reka tubashe gukomeza tuganira amagambo y'Imana mu gitabo dusanga mu gitabo cy'Abagalatiya. Abagalatiya ibice 3 umurongo wa 13 haravuga ngo Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko, ahindutse ikivume ku bwacu. Kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo, kwizera kubone uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Kristo rero yaraducunguye, ni ukuvuga ngo umusaraba wakoze itandukaniro, umusaraba wazanye impinduka, umusaraba wazanye gukuraho ubwanzi bwari buhari, cyangwa se gukuraho umuvumo wari uhari, cyangwa se gusohoza icyo amategeko yasabaga. Kristo abisohoresha umubiri we, abaye ikivume ku musaraba, amaze kuvumwa. Yavumwe rero kugira ngo twebwe noneho uriya muvumo w'amategeko utuveho, kugira ngo tubashe guhabwa umugisha udafite kondisiyo, kugira ngo tubashe guhabwa umugisha udafite umuvumo nyuma yawo. Mu by'ukuri hari igihe abantu benshi batabasha kubitekereza neza, ariko reka ngusabe ufate umwanya wawe ubitekerezeho, utekereze ku cyo Kristo yakoze. Ntabwo tukigendera mu isezerano ryo kuvuga ngo ndabikora gutya, nintabibasha ndavumwa. Murabizi ko mu mategeko ya Mose icyo wakoraga, nimba ukuyemo umuntu ijisho nawe barari gukuramo. Icyo ukoze kibi nawe uriturwa ibibi bihwanye n'ibyo wakoze. Ariko mu isezerano rishya ni Kristo wabanje gukora. Mu isezerano rya kera abantu barakora kugira ngo bahabwe umugisha, batabigeraho bagahabwa umuvumo. Ariko mu isezerano rishya ibintu byarahindutse bene data, byarahindutse. Kristo yazanye impinduka kubera ko yaje kuzuza icyo amategeko yasabaga, kugira ngo abamwizera bose babashe kwakira umugisha cyangwa se umwuzuro w'Imana muri bo. Umwanditsi w'Abaefeso Pawulo abivuga ate? Igice cya 1 umurongo wa 3 aravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo
ariyo na Se, ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru, nk'uko yadutoranirije muri we isi itararemwa kugira ngo tube abera tutariho umugayo imbere yayo. Haleluya. Umugisha twawuboneye muri Kristo. Umugisha rero tubonera muri Kristo ntabwo ufite kondisiyo zo kuvuga ngo ukora ibi wuzuza ibi, ahubwo igihe wizeye uhita uhabwa umugisha, kandi uwo mugisha ni umugisha udafite kondisiyo, ni umugisha udafite gukurikirwa n'umuvumo. Umugisha twabonye rero uvuga ngo iki? Kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo, twahindutse abana bayo. Uwo ni umugisha tubonera muri Kristo Yesu, tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo, kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagero bushimwe, ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu, nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Tubabarirwa ibicumuro byacu ubwo yadushagirijeho, bukatubera ubwenge bwose no kumenya. Byaduhindukiye ubwenge no kumenya, itumenyesheje ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo, ari byo yagambiriye kera, kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo, ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi. Kubw'uwo natwe twarazwe umurage, tubitoranirijwe kera nk'uko Imana yabigambiriye. Ano ni amagambo meza, ni amagambo avuga ngo byarakozwe, twarababariwe, twaracunguwe, twahindutse abana b'Imana. Yesu Kristo yaduhindukiye ubwenge no kumenya. Ni amagambo meza, ni ubutumwa bwiza. Reka nkuzanire inkuru nziza uyu munsi wa none, wowe uri mu nyumva, nkubwire ngo Kristo yaje kugira ngo ahinduke ikivume ku bwawe. Reka ngutangarize ngo ntabwo uri ikivume. Ushobora kuba warabwiwe amagambo menshi ko mu muryango wanyu mwavumwe bitewe n'ibyo mutabasha kugeraho, ariko reka nkubwire ngo abari muri Kristo Yesu ni ibyaremwe bishya. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Amateka y'ababyeyi, amateka y'abasogokuru n'abasogokuruza ni ibya kera byarashize. Wewe as long as wizeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukabyatura, ibya kera byose byarashize. Umuvumo warashize. Umuvumo ntabwo ari part y'ubuzima bwawe, ahubwo ubuzima bwawe uri umunyamugisha. Uri umunyamugisha. Haleluya. Uri umunyamugisha. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ushobora kuba warabwiwe amagambo menshi, warayabwiwe cyangwa se nawe ubwawe wararebesha amaso yawe ukavuga uti ibyo ari byo byose hariho umuvumo uri ku muryango wacu. Ariko ndagutangariza ko uri umunyamugisha, ndagutangariza ko ufite umugisha. Umuvumo ntabwo ari ubuzima bwawe. Hindura imitekerereze yawe, ubashe kubona ibintu nk'uko Imana ibibona. Imana iyo ikurebye ikubona ko uri umunyamugisha, kubera ko yatanze Kristo ku bwawe. Reka rero ngusabe dushima Imana. Yego, ngusabe dushima Imana. Fata umwanya utekereze ku cyo Kristo yakoze ku buzima bwawe. Yahindutse ikivume
kugira ngo ubashe guhabwa umugisha wuzuye. Kandi uwo mugisha ni uko yaduhinduye abana b'Imana, yatubabariye ibyaha, yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana no kumenya. Fata umwanya ubitekerezeho. Mana, mu izina rya Kristo Yesu, turagushima ku bwa Kristo watambwe, turagushima kuko wemeye guhinduka ikivume ku musaraba, umanitswe ku giti kugira ngo ubashe kuducungura. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Reka imitekerereze